winkora ku mutima ukuntu reka umwe ntekereze kuma nange n'ibyo yakoze izo ni inyungu z'agakiza inyungu z'agakiza zo ngizo gukizwa byonyine gusa byonyine byatumye ngirinda amen ngira umutwe ngira igikano ngira ha ukondi mbabarira ni Yesu wabikoze amen si byiza gucumuzwa nakamanyu kumutsima gusa irinde utazacumuzwa nakamanyu kumutsima gusa bene data ntugacumuzwe nakamanyu kumutsima gusa bamaso utazacumuzwa nakamanyu kumutsima gusa nikone nyiravuga imana birata batuye ikibungo muri sakera ukumbe mvutse nasanze baba mu nzu y'ibyatsi bagiye mu nzu y'abatama batatandatu ndiho simusone na Jean Baptiste none se kwiranga muntu handitseho ni musone Jean Baptiste aha handitseho ni musone na Jean Baptiste zose ni categories izo ni categories zose ziriho era kuyambe yarabacanze yarabakaranze kugera mu nzu y'Imana hagera uko nabaye muraka bahaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka twongeye kuba ikaze kuri channel ya Pasteur Theogene Inzahuke ni ya channel inyiraho ijambo ry'Imana n'ubuhamya bugiye butandukanye kandi tunabashimira ko mukomeza kutwereka ko mudukurikiye nawe utarakora subscribe turagusaba kuyikora no hatukuruka akora akazogera ukagakora ubu dushyigikiye kandi ubaye n'umwe mu bazajya babona inyigisho cyangwa ubuhamya bikigera nk'uko mibona rero turi kumwe n'abakozi b'Imana batandukanye iburyo bwanjye turi kumwe na Musonera Jean Baptiste mwene Kabutura Dominico na Nyiravuga Imana Rivera kari cyane y'abantu bazahaye Musoni warazahaye koko birenze kuzahara amateka iyanjye yaho narindi agaragazwa n'amateka yaho nduyu munsi ubwo nimvuze ngo ubuzima bwaho nahoze bugaragazwa n'amateka y'uyu munsi rega wibuke ko ndi kurya ntararyaga nambaye ntarambaraga mfite abantu ntarabagiraga mfite ijambo ntararigiraga ndanyuraho ntanyuraga inzira zari zifunzwe ariko ndazinyuramo ndashimira Imana ibyo yakoze pasteur mbabarira winkora ku mutima ukuntu reka umwe ntekereze kuma nange n'ibyo yakoze izo ni inyungu z'agakiza inyungu z'agakiza zo ngizo gukizwa byonyine gusa byonyine byatumye ngirinda amen ngira umutwe ngira igikano ngira ha ukondi mbabarira ni Yesu wabikoze amen muramumva rero ni musonera ibumoso bwanjye turi kumwe n'umusaza tumwita umusaza binararibonye n'umwe mu bantu bagenda baturera mu buryo bw'umwuka kuko sinabyibagirwa umunsi nakizwaga hari hakiriho za kasete z'utugozi zo gushyira muri karadiyo nyine kugira ngo bakumenye uvuga amazina ariko hari akutasiga kwizera valence ziraziritse imana ni seriye si byiza gucumuzwa nakamanyu kumutsima gusa irinde utazacumuzwa nakamanyu kumutsima gusa bene data ntugacumuzwe nakamanyu kumutsima gusa bamaso utazacumuzwa nakamanyu kumutsima gusa ubwo Imana ibahe umugisha turushijeho kumenyana Imana ishimwe cyane ka twita tugusaba umusaza usenge kugira ngo twinjire mu mwanya wo kuganira ijambo ry'Imana witeka Imana ishobora byose haleluya imitima yacu bana natwe twongeye iminsi yo kubaho turagushimye ko duhetse mwami kandi usoza isezerano kuko wavuze ko uzaduheka kuva tuvutse kugeza imvi zibaye uruyenze aha bidutera umunezero mwinshi kuko tukiba ku mugongo wawe ari wowe uduhetse mwami kuruta uko abandi baduhetse kuko barikiye aho uwo ntiwaba kidushoboye ariko uheka umuntu kuva avutse kugeza avuye mu isi turabigushimiye mwami turi gusoza umugambi wawe rero kuko iki kigano tugiye gukora hari wagiteguye kera tudahari natwe turabisohoje twizeye kuri kumwe natwe gitangiye kandi gisoje kandi umugisha bazagikurikira bakacyumva kikagira icyo kibamarira tugusabye mu izina rya Yesu Kristo mwami wacu amen reka dusome ijambo ry'Imana turi bugende tuganira ryanditse mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto igice cya mbere umurongo wa 10 haranditse ngo iyaturokoye urupfu rukomeye rucyo nanone iracyaturokora kandi twiringiye yuko izakomeza kuturokora amen aya bakozi b'Imana namwe mudukurikiye na magambo Pawulo yandikiye itorero ry'i Korinto mu matorero amwe Pawulo yavuzemo ubutumwa kandi iri jambo yagaragazaga Imana mu gihe cyatambutse akayigaragaza muri icyo gihe harimo akayigaragaza no mu gihe kizaza
ndagira ngo ari aho tugiye kuganira ni natwe twice ahangaha turebere imana mu gihe cyatambutse. Oh haleluya. Tuyirebere n'uyu munsi. Reka nkubwire mu gihe kizaza nituhaze. Mu gihe turi kugana mu ntitukize. Ariko ni turebe imana mu gihe cyatambutse tukayireba mu gihe cyanone turebona no mu gihe kigize gutekereza. Njya nibuka imana ibwira Mose ngo mbwirira Abisiraheli cyo gihe Mose yari abakuye mu Egiputa imana imukoresha kugira ngo abambukane ubutayu abajyane mu gihugu cy'i Kanani. Imana ivugana n'Abisiraheli binyuze muri Mose ati muramenye ntimuzagire gute ntimuzibagirwe bivuga ngo igihugu bari bari kujyamo ntibari bakize aho bari bageze ho bari bahaze aho bari bavuye bo bari bahaze ariko Imana ivuga ngo nimugereyo ntimunyibagirwe nubwo icyo gihugu muri kujyamo mutakize muzakibamo kandi kigize urumva aho Imana n'ubundi nk'uko mwatanye uvuga pasori Imana nayo ishaka ko abantu bayibonera mu gihe cyashize ibi bihe ni bitatu ariko igihe cyo kwibangaho kinakomeye ni cyashize bivuga ngo iyo utaboneye imana mu byo yakoze ukayishakira mu byizakora ntabwo uyibona wanapfuta yibonye imana igaragarira mu byo yakoze amen iyo uyiboneye uburi mu gihe cyatambutse impamvu umuvandimwe musonera yipresanse kuriya akavuga ndi kurya ntararya ari kubonera imana mu byo yakoze ntabwo ari kubibonera mu byizakora ahubwo ahangaha bikunda kugora n'abantu cyane iyo abantu basenga abantu benshi bashaka kubonera imana mu byo izakora imana nubikora nibwo nzagushima nubikora nzamenya ko imana n'amagambo ahubwo yibonere mu byo yakoze impamvu abwira ngo ntibazibagirwe yagira ngo bajye bayibonera muri Egiputa kandi bari Kanani umva ijambo riryoshye risubiremo yagira ngo bajye bayibonera muri Egiputa kandi bari Kanani ariko babona imana muri Egiputa kuko mu Kanani nta bitangaza icumi nta bimenyetso icumi zakore hanze igihe bazongera kuba zitera nta mazi azahinduka amaraso nta nda zizatera abantu nta bibugu babonera imana mu Misiri kandi bari Kanani n'ubu ngubu musone muse mbere yuko winjira ndagira ngo ubyumve neza ahantu ushaka ko winjirira umusaza amaze kutubwira ngo Imana yashakaga ko babonera Imana mu Egiputa kandi bari hehe bari Kanani none ijambo rikomeye mu Egiputa hari ibyo yakoreyeyo ariko itazakorera hehe I Kanani ariko I Kanani nayo hari ibyo izakorerayo ariko mu gihe bategereje ko Imana ibikorera I Kanani nibarebera Imana mu byakuriye mu Egiputa musonera uratubwiye ngo urye utararyaga icyo ni igihe cyo mu Egiputa cya kera haleluya Imana ishimwe rero urareba ngo wambaye utarambaraga ubwo icyo ni igihe cyo mu Egiputa hakurya iyo ngiyo ndagira ngo winjire utubwire Imana mu gihe cyata ntuyitubwire none kuko nitubwira none uraba usimbutse igihe cyatambura banza utubwire musonera urupfu Imana yamurokoye n'uru pasiteri buriya gukomera kwanjye gukomejwe n'amateka yaho navuye kandi ibyo birasa n'icyo Bibiliya igaragaza mu magambo dusomeye buriya insinzi y'Abisiraheli mu butayu bayihawe n'iby'Imana yakoze mu gihugu cya Egiputa reka nkwibutse ko kwawe wasi umwabiyezeri muri Kanani indani kwa muzehe sogokuru bagezeyo bibukiranije amateka y'Imana urabona tumva mwebwe ni muceceke ndapfuye none birarangiye ndafashijwe kandi uziko bageze Benezeri umunsi isandugu inyagwa n'abafilisitiya umva ikintu cyabakomeje baravuze bati nimureke bayijyane ariko Imana yacu ndabizi ko izirwanirira iyabanye natwe turi mu gihugu cya Egiputa ikabana natwe hori hafi n'umupaka w'igihugu cya Edomu ikabana natwe kuri Etamu ikatwambutsa inyanja itukura tukazamukana ubutayu bwa Shuri twagera mara twasanga amazi ariko agakereta ikatubwira ngo mwitinde hano mumanuke twagera irimo ikaduha amasoko 12 amen Imana ishimwe iyo ngiyo igaragariraho aya mateka ayo niyo bibukiranije baravuga ngo nimutuze mureke igeze neza akurashe idodo ikora gashya igarurwa muri gakondo bamenya ko ari Imana ishobora byose reka nkubwire uzi impamvu none
none se ubu ngubu nakibagirwa yuko 93 ifoto yanjye yashyizwe ku itangazamakuru ngashyirwa kuri resheshe ko ndi igisambu ruharwa ngahigwa kugira ku rwego nambuka igihugu ngahungira I Burundi erega nambukiye ku idagaza nungukaho bitimugana nambukana aho bitikabanga muri Tanzania nkomeza nerekeza ingara ngeze ngiye apana ndatuza manuka mu gihangaza kubaho ngaho nahungaga ibyari bibaye icyo gihe ariko imana ibana nanjye usemyirije mu mita nibuka kera umunsi bansanganira bitika ko mukinira baramfata ni mu nkino rusimbi ngo banjyane kuri commune yo burwaga nitwe twahirwa faranga banzamukane nibo nzamuka gasozi karuhi namaga baramfata bamfata banjugunya mu cyobo cyafataga amazi cya metro 10 nizo nesha manuka ncuritse umuto imana indinda ndi umunyabyaha amen indinda ntarakije haleluya indinda ntawe ndiwe indinda mpinga ndi umukinyi urusimi ndumujura manuka nshinze umutwe sangama itindo sangama igisongo sangama igitiyo sangama ikijire kandi bazamuzaga itaka imana irandinda ubwo nsina bushinga muri kimwe muri ibyo singa mu mutwe igikano kiracika wacukuraga icyo cyobaza nyuma y'iminsi 3 gukuramo itaka yaje kwemo ikijere kandi cyaje gukora kaza handi handi ageze marambona azamuka tere ndi rubanza mu kazi banza mu kanimi gozi bangije umusozi basanga ndacyahumeka yandinze icyo gihe yando to kifu komeye zani forever yando ko icyo gihe zarukomeye reka umusaza urujya nuba bisenongeye kurutekerezo zeraza ayiwe ndafashe bamaze kwambuka Yorodani imana irabwiye ngo uko muri imiryango 12 uko muri imiryango 12 buri muryango utoragure muri Yorodani ngo mugende muyashinga hana bikirundi kuko ngo buri muryango wa Yuda wa Manase wose watoraguye 12 12 bayashinga ngo abikirundi kandi agira ngo umve ngo ayo mabuye ngazaburwibutse no kubazabakomera ngo nabana banyu bazaba baza ngo nayice imana iracyari kugaragarira mu byo yakoze uretse gatoza ndagira ngo muri ayo mabuye 12 weho nguhe mata amabuye Inani gatanu ndabiza uri umusaza wari uriho niba ari 91 ndarishinze ndagira ngo ushinge amabuye atatu uvuge Imana mu gihe cyatambutse aya mabuye yose ayiwe uko Pawulo yanditse ngo iyaturokoye urupfu ariko nongera ngo rukomeye rutyo igihe cyose tuzajya tubonera Imana muri iri jambo rivuga ngo iyaturokoye iyicano ntiyitwa inzahuke ni inzahuke buriya kurokoka ni nako kuzahuka mu magambo musonera avuze meza avuze ijambo ebenezeri uko niyo tuvuga ngo imana yaratuzahuye Paulo wagira ngo Paulo yari inzahare ngo wenda Paulo cyakora mu bigaragara ntiyakenye ntiyambaye ubusa ariko inzahuke y'ibyaha niyo mbikuta burya ibi turi kuvuga ariko arandika ngo iyaturokoye urupfu ura ngo nashinga amabuye atatu ubanza na 12 nayashinga nibutse yandokoye urupfu rukomeye rutyo hari igihe tuvuga ubuhamya wenda abantu bakagira ngo wongeye utundi tuntu wongeye ibiki ariko umuntu n'ubuze urupfu yarokotse buriya Pawulo yandikira ijambo mu bikanwa byakoze n'intumwa ibice 26 umuntu wa 21 yaravuze ngo nicyo cyatumye ubude bamfatira mu rusengero ngo bakagerageza kunyica ngo ariko mbona gutabarwa kwavuye kuri umumanuye mu gitebo uyu muntu w'umugabo wiciye mu gitebo ariko Imana iri kumurokora urupfu rukomeye mu gitebo birandite bamucisha ngo inyuma ku gikuta abantu bari hanze ngo bamwice Imana imurokora urupfu rukomeye rutyo haraho yaburiwe na mwishwa we yumvise abagamba n'abari bumwice arazabwira uwo wari urinze ati nyamara baramwica yaturokoye yaturokora urupfu rukomeye ubu nibutse nshinga ubiye nkarishinga mu isoko cyeri wacu byumba ho mvuka nkarishinga mu mvuka ibyumba niho mvuka ara mu gihe rwose hafi mu gihe cyane nkibutse abanyabyumba umunsi bamfatira mu isoko ni ibyo mu 88 ba iyo uvuze ngo mvuze ngo nakubiswe n'isoko ryose wenda aho wabukabije inkuru kuko ryose ntibishoboka ariko uwabonye uburyo mu isoko ryarimye ku gatandatu uwabonye umwanya wese yarankubise ariko mu bintu mu biware mu byumvi yaturokoye urupfu rukomeye rutyo reka turi inzahuke pasi turi inzahuke barazahutse nakubiswe n'isoko ariko wa gatandatu uzi ko bankubise njye nkayangira ngo ni nk'amashanyarazi ariko nkubita njye ntabwo namenyaga ko ari abantu ngitekereza nyumva barankubita mvuye urahurira n'aba umuntu bankubise amahembe buri hembe rirababaza ihembe ry'inka bakari bankubita amahembe
imbuto zavuka ibivuka bihiye bigashwanyukira mu maso bikivanga n'amaraso ibijumba ibinono igitebo imboni icyo umuntu afite cyose uwaho hantu bo hashinze ibuye nabwira abana banje ngo nimuzahuke akirikare ntimuzibe ibuye nkarishingane nguru rwibutso ngiki gihamya cyane Imana yanzahuye inyambutsa muri Yorodani y'inkoni ndayambuka iranzahura indukuru rupfu rukomeye rutyo usko nge namba yiroza fite imyaka 16 iruze imyenda yiruze imyenda yagereza uniform yagereza iruza nayambaye muri 87 ubwo nafite imyaka 18 namba iruza ndafunga muri gereza kuko mukasho bari barandambiwe segiteri barandambiwe abajura bafashe biby'urukwavu nkabandimo abacu ku bijumba nkabandimo ari byo amateke nkabandi barandambirwa bashyira muri gereza namba iroza kubera kundambirwa yewe abantu bafite amateke yaturuka urupfu rukumenye nubira cyaturuka ayo mabuye yona yashinga umva tarabaye nkabiri wenda nabiri ano shakura kera amabuye ni menshi bene data namwe mudukurikiye ndagira ngo dufashe ufashanye natwe kumva neza iyaturokoye cyagi ne haraho yakurokoye ne haraho yagukuye reka tubwiza abantu kuri wirebera imana mu bibazo ufite wirebera imana mu ngorano uhagazemo wirebera imana habantu batari wirebera imana k'abantu baguhunze oh haleluya imana mu cyo cyatambuye urabona ko abantu batari imana ihari urabona ko abantu bagutaye bagutaye ruhande rw'imana urabona ko abantu bakuretse bakwegeye Imana wirebera imana mu gihe cyatambutse wirebera mu bantu abantu n'abantu abantu barakwizeza bakaguhunga abantu barakwima kandi bafite abantu baraguhahana kandi ari igihe cyo kukwegera rebera imana mu bihe byatambutse mu by'imana yakoze musonera ndagira ngo twinjire ahandi ha kabiri muri iki gihe iki gihe ugahagara ukavuga ati imana iriho Imani ubundi hari igihe umuntu agera mukabamubaza imana akayoberwa ataruka idahari ahubwo bitewe n'igihe ahagazemo se namubwira ko igabura kandi mpfuye se namubwira ko yambika kandi nambaye ubusa se namubwira ko itanga urubyaro kandi ntarabyara se ndasengera umuntu kandi nanjye ubwanjye ninaniwe ariko mita nibuka ijambo umuhanuzi Yeremiya yahanuye ngo hahirwa uwizera uwiteka uwiteka ngo naho izuba ryacana ndagira ngo tuvuge imana izuba ryatse mana ishimwe ndagira ngo tuvuge imana mu gihe cy'iki ubundi mwaka ugira ibihe bigeze kuri bita kuri bine hari igihe cy'impeshyi hari igihe cy'urugaryi hari igihe cy'umuhinzi hari n'igihe cy'itumba ndagira ngo tuvuge imana mu gihe cy'izuba ntituyivuge mu muhindo hari akavura k'umuzuba n'imana ntituyivuge mu itumba ahubwo ndagira ngo tuvuge imana mu zuba musoni mvugira imana mu izuba izuba ryatse tubanza twemeranye ko rijya ryakamuze riraka ryahumba ariko n'ejo rikaka erega ntubura itegeko izuba ritegekwa n'imana nubwo turi kuvuga izuba siri izuba ryo mu kirere tuzi ariko iryo tuvuga abantu bararyumva naryo riraka uko wabunga kwa pastor riraka ziraziritse reka nkubwire pastor Imana imuhe umugisha yahamagawe n'Imana kandi impamvu dushyize hano ni ukugira ngo turusheho gukomeza kwibukiranya amateka buriya igitumye yavuze ngo nivuge Imana mu zuba nuko rega niyo tutabishyira mu mwuka kuko mu mwuka byumvwa n'abanyamwuka byumvwa n'abakijijwe ariko reka tubikombine n'abatarakizwa babyumve buriya iyo izuba ryatse umuntu arasusuruka yari afite imbeho igashira yari yifubitse agakuramo ibyo yanditse bikuma ni ukuvuga ngo izuba ni iry'umumaro mu buzima bwose bwabo bw'umwuka no mu buzima busanzwe ariko uzarebe iyo imvura iguye agaciro k'imvura ni ibihinzwe mu butaka n'igira umumaro agaciro k'imvura ni ibihinzwe mu butaka ariko atari igihe cyo kubihinga imvura ntifite agaciro icyo gihe kuko iguye yanuza abacuruzaga ntibaba yifuza icyifuza imvura ni ibintu biri mu butaka sinzi niba utabyumva noneho rero mu buzima busanzwe twebwe bwacu ubusanzwe iyo tubikuremo no tubishyire mu mwuka ubundi iyi mvura yo mu mwuka tuvuga ni ibyago n'amakuba kandi nkwibutsa yuko ibyago n'amakuba ni ibintu bibiri bitandukanye burya ibyago ni ukubura umuntu ni ugupfusha ni ugupfa ariko amakuba
nuruhererekane rw'ibintu byinshi nuruvange n'ibikuri ibintu nka yobu yinjiye mu gihe cy'amakuba byari ivanga byose biri ivanga vanga uza abantu abura ibintu none rero hari igihe imvura y'inzara kunyagira nuba hari igihe imvura y'inzara yigeze kunyagira kunyagira ndi mu kazi ariko ntagiye gusobanurira hano nta muntu umwe utarageza akazi akora kaba keza cyangwa kaba ariko akazi kose karakazi uziko nigeze gukora akazi gatumaga nambara bote Boti zisazwe boti na uniform hanyuma tugira ahantu imvura y'inzara iratunyagira inzara turya tudafite financement tudafite umusada nta hantu namwe bari nibura twavuga ngo ni muduhaka ngaka cyatugira ikintu dukora ahantu dufata ibyondo tukajya dushira muri boti tugashiramo ikirenge tukambara none ukagenda ukandagira bya byondo umeze nk'umuntu byenga wagera imbere ukagikuramo bote ugashyira ku munwa ukanunuza utuzi iyo ni imvura y'inzara yaraturiye uziko utuzi two mu byondo byo muri bote twadutunze amezi atatu urumva iyo imvura y'inzara itari inyagiye hanyuma rero yari itumba ntabwo rwari urukari yari itumba yari iteye ubwoba noneho rero ayo mateka ya kera reka nyavemo kuko uwo nari ndiwe kera si uwo ndiwe uyu munsi rero ndi mu zuba izuba ryaranshaniye mfite icyangombwa cy'ubutaka ndatuye nicyo bivuze ndatuye musonera Jean Baptiste uwamurira Stefania hanyuma bose 50% 50% dusangiye umutungo kuko twasezeranye reka nkwibutse yuko data na mama baracyariho Kabutura Dominico na Nyiravuga Imana birata batuye Kibungo muri Sakera Kumbe mvutse nasanze baba mu nzu y'ibyatsi bagiye mu nzu y'ibatama batatandatu ndiho nafashe data gucukura imyobo gushingamo ibiti urabyumva neza none reba ikibungo mvuye ikibungo ntuye mu mujyi wa Kigali niba wibuka urugendo ruhari karere ka Kangoma ndavuga aho utuye ubu ni Nyarugenge mu karere ka Nyamirambo Nyarugenge Nyarugenge hari umuntu umwe wigeze kuba ari kuri stade aravuga ati niba mujya ngo ndabeshya igihugu cy'u Rwanda gifite kapitali ni umujyi wa Kigali atari ku mujyi wa Kigali kapitali yawe ni Nyamirambo niwo ntuye indani Imana inkura rukumbe ikankurayo ntarize ndaza nca mu rw'intashye manuka irubona nzamuka igafunze nzamuka ku matara ndenze ku kanshire ndazamuka ngera mu matara yo ku cyasema kama sinakata njya ku rusumo nkata nerekeza ino sinacuza rutonde mba ndakase ndaza ntunguka hakurya inkono akagiye mu mutara za Kayonza nkomeza y'i Rwamagana sinamanuka mu matafari sinajya ahandi manuka hasi ngera Nyagasambu ngeze muri rugendo ya kabiri ngira ngo niwo mujyi Imana irambwira ngo komeza nisanga ngeze hejuru ikabuga ikabuga sinahatinda ndazamuka mu bya Piremera muri Feruje Imana irandinda sinahagongerwa n'imodoka abahatuye bagongwa Imana iranshorera sina akodawaza sisala bifonema nane kota si edeba pefo la gini mora ene sisoni muni fore gini trove nagi zoze manda ya sika nagu zijishkwa mngishuri ariko de mando ya fisi uiteka niwe mana ya nui nyamirambo nane gutura fite natini namwe mfite n'ikinyabiziga none se zirazire kikwanditse niba ugira ngo ndakubeshya reka mbanze nkwereke aya mazina n'ayandi usomere umbwire pasi kandi iyi ni karite jaune ayo mazina n'ayandi si musonera Jean Baptiste none se kwiranga muntu handitseho ni musonera Jean Baptiste aha handitseho ni musonera Jean Baptiste zose ni kategorize izo ni kategorize zose ziriho hera ku ya mbere reba iya mbere iya kabiri manuka izo zose zivive ni kategori iri satu enye ibyo pasteur uko ndi kungu ngutewe na Yesu neme umunsi namwemeye no munsi amvuze ko azampindura amateka hari ndenza uko yahindura kubona umusaza ziraziritse ndagira ngo twinjira aha ukomeza abantu amen ukomeza abantu amen urarangiza musonera yinjira mu mwuka wo kubasengera amen komereza abantu muri rya jambo rya gatatu rivuga ngo izakomeza abantu reka pasi ijambo ryamaze kubakomeza ubwa abakurikiye cano
ya Pasteur Theogene Inzahuke ijambo ubuhanuzi Paul yahanuye bwamaze kubakomeza kuko harimo ibintu bitatu nko twavuze iyaturokoye ari byo ibintu turi kuvuga nabandi bafite bavuga none n'iki twa nubu iracyaturoko turakomeye turagenda twemye kidukanzwe nibiriho amen hari byo numvise ku batangaje ngo bizaza muri South Africa twebwe iracyaturokora amen Hallelujah. Amen. Iracyaturuko nundi wumva na iracyaturukora. Ntabicuruzwa bishobora kurira bitewe n'ibintu bitandukanye. Essence yakurira. Ibyagura amana n'ibyahenda ibirayi ngembizi bigura 3 iwacu nibigura igihumbi sinziheba yabingaburiye bigura 3 nibikugaburira nibingaburira kuri 500 izanabima bigura igihumbi ntabwo bafite narabonye nabaye mu bihugu byinshi muri Afrika narazengurutse naragenze nawe muri community zitandukanye nawe bashkwe ndasuzugura Rwanda bona byinshi mbona bice ntabwo bafite sinkanzwe nibihe iyanyambitse je natangiye gukora amafaranga muri 1986 mpenga 300 ku kwezi amafaranga 300 ku kwezi genocide yakora tutsi yageze mpenga 1800 na 2025 umunani 2025 nyuma yaho nagiye nkurira imirimo itandukanye inahemba menshi naba nkora naba ntakora nabampembwa ntaba nahembwa hari yaturokoye hari yaturokoye nubira cyaturokoye amen amen gukomera ko abantu kuri herero kuri mu kantu ka gatatu Paul yavuze kandi twiringiye ko izakomeza haleluya twiringiye ko izakomeza nyuma y'ibyo tuzi n'ibyo tutazi tuyatunda twazi biza hasi ibyo rizo tugasenga imana nkikabikura ibindi ntiba ukurikira ijambo ry'Imana yicano Inzahuke wese namenye ngo hari yaturokoye n'iki turokora noneho turakomeye turice turatuje kubera ko twiringiye ko izana kumeza kuturokora abantu nk'abandi bari bari ijambo abantu bakunye kuvanga ngo ntabwoba rya jambo ntirizabiryo ryoroheje abantu bakomere ntabwoba nibagende ntabwoba nibasenge ntabwoba isi yose ibihugu byose imigabane yose amadini yose umvira iri jambo wese akomere ntaterwa ugwa nibizabaho hazahindurwe nibihe ahubwo wazahindura ibihe imvura yagwa izuba ryava byombi byazira rimwe nabishoboka byombi byabura niba bishoboka iracyaturokora kandi twiringiye kwizakomeza kuturokora amen haleluya musene umunota umwe ijambo rivuga ngo izakomeza kuturokora witusengera abantu Pastor iri jambo rivuga ngo Imana izakomeza kuturokora n'amateka y'ibihe tunyuzemo n'ubuhamya bwa none reka nkwibutse yuko iyadukuye mu gihe tutarya tukarya izakomeza kutugaburira amen kandi n'utararya amaze n'igihe atarya reka nkwibutse yuko urya asimbuye uta waryaga hanyuma iyo utarya ubuzarya usimbuye uburya nubwo iminsi yose yitwa iminsi ariko itandukanye amazina hariho kuwa mbere no kuwa kabiri no kuwa gatatu kugeza kuwa gatandatu reka si igitangaza ko narya kuwa mbere ariko kuwa kabiri nawe ukarya hanyuma rero iyi minsi yose igize iminsi Imana igutije kubaho mu isi ikubikiyemo umunsi wo kuzatabarwa kwa amen nicyo nagira ngo nkubwire amen itagutabaye none izagutabarira mu gihe utazi kuko igutije iminsi yo kuramira aho izagutabarira amen Reka dusenge dawe watwese uri mu ijuru urakoze Imana wowe umenya urayariye ukamenya urayatariye wowe umenya ugeragezwa ukamenya n'utakiri mu gihe cyo kugeragezwa mushimiye kuba tunyujije aho twese tugira ubuhamya mushimiye kuba tunyujije aho twese twandikisha amateka kandi amateka yaho dukuye niyo dukomeza mu gihe tugezemo wowe waturokoye ntidupfe n'ubu kabuki turindishije ubuntu bwawe twiringiye kuzakomeza kugenda turokora ni kuzagenda uturinda ni kuzagenda utugirira neza mu izina rya Yesu turabigushimiye kandi imitima yacu yuzuye iryo shimwe nsengeye abacu bakiri kuri uyu murongo wo guhindura gutabarwa bakigeragejwe bagishonje bacyambaye ubusa bakiri abashomeri mwami icyamba bose Amen. Amen. Amen.